98 bice 7 isibo FM turabashuhuje aho muri mwese ndizera ko mwagize ibihe byiza imunsi ni kuwa gatandatu ni wa mwanya rero musanzwe mumenyereye aho tugira ikiganiro ya kivuga kuri Love and Life urukundo n'ubuzima gikunda kuba kuwa gatandatu guhera saa 2:30 kugera saa 4 no kuwa mbere guhera saa 4 kugera saa 5 uyu munsi rero ni jewe uhari mugenzi wanjye Didier D4D azaboneka probably kuwa mbere ariko uyu munsi nanone nyine nkuko bisanzwe tuba dufite umutumirwa ndizera yuko nawe tugiye kumuhanya kugira ngo mwumve ari we mazina ni Rwaburindi D4D ntabwo ndo umushyitsi cyane hano muri iki kiganiro ndo umusango yego yeah so turabashuje rero uyu munsi tugiye kuganira kuri topic nziza cyane ndizera yuko turi bugira umwanya wo kugira ngo tuyiganireho rwose topic y'uyu munsi ariko nanone nyerekana mbongere mbibutse nanone mission y'ikiganiro so mu kiganiro twifuza gufasha urubyiruko n'abantu bakuze tubasangiza ubumenyi bakenera mu gihe bakiri bato kugira ngo batagira gufata ibyemezo no kugira amahitamo bitajyanye n'igihe tugezemo icyo gihe rero tuganira mu kwiteza imbere guhitamo neza mu buzima tukaganira ku bintu bijyanye n'inkundo cyangwa se relationship ubukungu ariyo financial stability urushako tukajyana n'izindi topic zitandukanye twisangamo muri societe kandi tuzajya tunabazanira abantu bafite ubumenyi na experience kandi bakoze neza muri izo areas cyangwa se topic so Dieudonné karame karibu cyane rero nk'umusangwa uyu munsi abatwumva tubahishe iki topic y'uyu munsi mezite urakoze cyane ngira ngo duhere no kuri mission y'ikiganiro ko ibiganiro binyura kuri radio ari bigamije kugira ngo abantu biteze imbere kandi mu byemezo bafata ari ibyemezo bijyanye n'igihe tugezemo intego y'uyu munsi irajyana n'ibintu twagiye tuganaho mu biganiro byatambutse tukabona ko nimba urugero nimba abantu barabayeho hakaba hari ibintu bitagenze neza mu buzima bwabo bwo mu bwana bitavuze ko ubuzima bwabo mu gihe bamaze gukura bugomba kubigenderamo cyangwa se ngo babe bita ababareraga cyangwa se ari bo bafite mu nshingano ba mwana ko ari bo babateye imiro cyangwa se kuba wenda hari aho bifuza kugera batageze uyu munsi twagiye tugaruka cyane ku kintu cyo gushaka umumenta umumenta mu kinyarwanda kigororotse wenda twavuga ko ari nk'umutoza yego cyangwa se umuntu ugufasha mu rugendo rwawe rwo kwiteza imbere umunsi rero intego turi buganireho cyane turi bwibande cyane ku gusesengura wenda n'abagiye bakomeza kubyumva ariko bakaba batarabashaga kumva icyo turimo turashaka gusobanura nifuje ko uyu munsi ari byo duha umwanya tugasobanura umumenta ninde umuntu amushaka ryari ese ubundi kuki ari ngombwa kumushaka ni umujyo w'ikiganiro turi bukoreho uyu munsi kugira ngo abajene n'abubatse n'abakuze ariko batagize amahirwe yo kugira abamentors mu buzima bwabo cyangwa se abatoza abantu bareberaho cyangwa se abantu bafataho icyitegererezo bakwigiraho uyu munsi bamenye impamvu ki ari ngombwa waba ukuze cyangwa uri mutoya ariko abakiri bato bafite amahirwe uko bahita bafatirana nubwo n'abakuze nabo babyinjiramo ariko ya bitewe n'umwete bafite nabo babikoraho bakagira aba mentors. Alright, urakoze cyane Dieudonné. Ndizera yuko abantu mwese mudukurikiye rwose ikiganiro ntikibacike kuko gifitemo ubumenyi bwinshi. Dieudonné nayo ni umuntu usanzwe actually wakongera ukabibwira. Mfite background zitandukanye se. Duhize ushaka rwose. So Rwaburindi Dieudonné ni umugabo wubatse ufite umugore n'abana batatu n'uwa kane turera umukuru wa madamu so ubwo ndi umugabo ufite urugo n'abana bane hanyuma ndi umugabo wagize nanjye ihuzagurika mu bwana bwanjye no mu mikurire yanjye nza
nabyita kwidiscoveringa se nza nyine kuva muri urwo ruzurungutane bigoranye hari amakosa menshi nakoze mu musore bwanjye nagiye ngorora mu gihe nari maze gukura cyase nayo maze kugira umuryango bimwe bikagira ingaruka ku muryango wanjye ariko hamwe nyine no kugira aba mentors no kugira abajyanama beza ubuzima bwanjye burongera bugira umurongo abantu bambonye icyo gihe ubuzima bwanjye buri kugira ibibazo nabambona uyu munsi babona ko ndi mutoka mbare so muri urwo rugendo rwo kwiteza imbere niryo huzagurika nagiye ngira nifuje kuba natanga umusanzu wo gufasha urubyiruko n'abakuru mu kubasha nabo kuva mu bibazo n'ibizazane baba bahura nabyo binyuze muri coaching binyuze mu cyo twita coaching ni nko gutoza abantu ariko nanone ni gufasha no gufasha abantu gusobanukirwa ibibazo barimo no kubasha kubivamo kugira ngo bagere ku bisubizo bifuza so ibyo rero nibyo bita coaching nabikozeho igihe kinini narabyize nagiye mfasha abantu muri coaching haba mu gihugu ndetse no hanze yacyo kugera uyu munsi mbikora muri initiative natangiranye na madamu wanjye yitwa Family Pillars aho dufasha imiryango abubatse abatarashaka kumenya uko batahura ibibazo bahura nabyo mu buzima busanzwe mu buzima bw'urukundo mu buzima bw'umuryango noneho no kubibonera ibisubizo muri rusange ndi umucoach naho ngaho byibura naba ncumbikiye alright so murabyumvishe rero Dedene ni umuntu rwose ufite experience mu bintu byinshi n'umwarimu mwiza ndizera yuko tugiye kugira ibihe byiza so now ari umuntu ushobora kuvuga ati se mentor ni muntu ki a mentor rero ni umuntu nyine ufite uburambe mu bintu akora mu bintu yize utanga umurongo utanga support na instructions cyangwa se uburyo umuntu aba agomba gukora akenshi mu gihe wowe wumva ko ubikeneye naba nk'urugero iyo tugiye nko mu kazi iyo tugiye mu kazi hari igihe baguha induction cyangwa se mu mashuri hari umuntu already muri kariya kazi ubusanzwe ugakora uriya rero nubwo bari umukozi mugenzi wawe ariko nanone nyine ashobora kukubera a mentor akakwigisha uko akazi gakorwa icyo gihe uba uri nka trainee akakwigisha uburyo ikigo gikora uko ugomba kwitwara ibintu nk'ibyo ngibyo mu buzima rero turimo nk'uko ikiganiro kivuga ngo ni love and life ubona abantu bakeneye uwo muntu urakoze cyane Grant reka nihereho nakubwiye ngo hari igihe nanjye ubuzima bwanjye bwari bugeze aharindimuka nza kugira amahirwe ngira umuntu umbera umumenta ntabwo ari njye wabihisemo initially ahubwo niwe wandebye asa n'ushaka kumfata ukuboko kugira ngo anyereke inzira reka mbivuge gutya warukomaje ku kintu cy'akazi ariko reka tunabirebe mu buryo bwagutse noneho nze kuvuga kuri icyo ngicyo mbajije yego umumenta reka tumwite ubuntu waba ari bandebereho cyangwa se umujyanama ashobora kuba ari bandebereho ushobora guhitamo ko umuntu akubera menta akubera urugero rwiza kubera ko ubona afite indangagaciro wifuza kugeraho hari n'undi muntu ufite ubushobozi bwo gushaka gufata abantu ukuboko kugira ngo aberekere umumenta ashobora kuba muri ubwo buryo bubiri uwo ushobora kureba umuntu ukavuga uyu muntu ni nk'ibyo bita role model cyangwa se idol mu buryo busanzwe ku buryo ushobora kureba ukavuga uti indangagaciro uyu muntu afite mu kazi mu buzima busanzwe mu muryango muri iki gice runaka nkurikije ubuzima bw'uko mbona bwa mbere icyitegererezo noneho wowe ugatangira kubaho ukurikije bwa buzima ariko rero nashobora ko umumenta ari umuntu ufiteho access ari umuntu ushobora kugeraho umuntu ushobora kugeraho ni umuntu ushobora kwisangaho
noneho ukamuganiriza ukamubaza inzira cyangwa ukamusobanuza uburyo ki wagera ku ntambwe ushaka kugeraho. Noneho bitewe n'uko wa muntu afite yanaribonye nk'uko wari ubivuze, akaba noneho imirongo migari aguhaye uyikurikije bitewe n'ubunararibonye afite, bitewe n'ubushobozi afite n'ubwenge n'ubuhanga, ubikurikije koko bishobora kugira aho bikugeza. Noneho reka nze ku kibazo warumbajije. Warumbajije se haba mu buzima busanzwe no mu rukundo ni ngombwa ko umuntu agira umumenta? Yego. Reka mvuge cyane ngo yego, ntsindagiye. Impamvu ki ari ngombwa ko umuntu agira umumenta, njye mbibara mu buryo bukurikira. Icya mbere, iyo ubaho nta muntu ukwerekera cyangwa se uguha umurongo, bituma ubaho ubuzima busandaye. Ubuzima busandaye sinzi mba byoroshye kubisobanura, ariko ubaho nyine udigadiga cyangwa se uca hirya no hino, uzagurika, uca hirya no hino. Icyo gihe rero umuntu ufite umuyobora, ufite umwerekera, ufite umubaza raporo y'umunsi cyangwa se y'icyumweru cyangwa y'ukwezi, cyangwa se bahana umurongo mugari w'igihe runaka ibyo agiye kubakoramo, we azagera kure kuko asa n'ufite umurongo ngenderwaho. Ariko noneho wa muntu udafite umumenta, mu gihe wakiri guhuzagurika, ufite umumenta we azihuta. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Uburyo bwa kabiri, kubaho udafite umuntu ukubaza ibyo ukora nawe ngo umubwire nk'umuntu donc wubaha, nawe wibaza ngo nimba ntakoze ibi ngibi noneho ndamubwira iki? Bituma ubaho nyine ntacyo utinya, ibintu byose bifata gutyo. Nimba ari ubunebwe ukabugira, nimba ari ukuryamira ukaryamira, nimba ari ukurangara ukarangara, sibyo? Ariko noneho umuntu ufite umumenta we ntabwo ahuzagurika, ntatakaza igihe, ntarangara, ahubwo wa muntu asa n'uwagushyize ku murongo. Yego. Bishobora kugera ku rwego umumenta si umuntu mugendana ubuzima bwa buri munsi, ariko kubera ko abafite regular checkups, abafite igihe akugarukaho akakubaza cyangwa se mushobora guhana amakuru y'aho uvuye n'aho ugeze, ku buryo nimba hari ibintu bitari mu murongo mwemeranyijweho, ashobora kukubaza impamvu ariko byagenze. Noneho nawe ubwawe ukigaya cyangwa se nawe ugatinya igisebo, ugahitamo kugendera muri ya mirongo migari mwumvikanyeho. Muri make icyo umumenta abereyeho ni umuntu utaguha agahenge ngo ube wakora ibintu bituma utsindwa. Noneho nawe ugaharanira ko igihe cyose ibyo uri gukora byose ushaka kurasa ku ntego, kugira ngo wa mumenta abone ko ari ahantu uvuye ari naho ugeze. Mu buryo bubanguranyije navuga ko icya mbere ni ukukurinda guhuzagurika, icya kabiri ni ukwihutisha, ni ukukwihutisha kugera ku iterambere runaka. Iryo terambere rero rishobora kuba ari mu rukundo, mu buryo ushobora kugira umuryango w'icyitegererezo, uwo wiyafiriyeho ukavuga uti aba bantu ndashaka ko bambera icyitegererezo, bambera abajyanama, bambera abayobozi mu buzima bwo kumenya icyo urukundo ari cyo, ubuzima bw'umuryango ni iki, cyangwa se mu buryo busanzwe bw'iterambere bitewe na kariyeri uri kwinjiramo, cyangwa se niyo ushaka kwinjiramo uva mu yo wari urimo ukagira umuntu uyafiriyeho ukavuga uti uyu muntu ndashaka ko mfata ukuboko akazangeza aha ngaha. Rero nitubireba muri ubwo buryo bwombi, n'ubundi ya mimaro ibiri isa nk'aho ihatse iyindi yose umumenta ashobora kumarira umuntu, hose iraba applicable, cyangwa se yo hose ya mimaro ibasha kubonekamo. Very good. So kuba dukurikiye rero turaza kugira umwanya wo kuza kubahereza ko mwaza kuduhamagara namwe mukatubwira se mwaba mufite abantu babagira inama, cyangwa se mwaba mufite ikibazo cyo kubaza jyewe cyangwa Dieudonné, turabaduhari. Now Dieudonné, reka rero dutangire noneho ku rubyiruko barimo baratwumva none ahangaha. Ni hehe wumva urubyiruko rukeneye amenta ku bwawe? Urakoze cyane. Reka duhere ku bantu bakigera mu myaka 20. Abantu bakigera mu myaka 20
So aho rero niho umuntu undarabanga umwana apfa mwiterura. Mu byukuri iyo umuntu arenze imyaka ya adolescence ageze mu myaka twita young adults. Sibyo ariko se mbere yuko tugera muri 20 ubundi ababyeyi bawe se numva bakagombye kuba nk'aba menta bawe. Urakoze cyane. Ubundi ababyeyi nibo bakaba batubera icyitegererezo ba mbere. Ariko nkuko twagiye tubibona cyase nuko tubona n'ubuzima bw'uyu munsi gasimbuzi ntera reka tubabanyakuri reka tubabanyakuri mu gihe cyacu cyase reka mvuge mu gihe cyanjye ababyeyi ntabwo bari bafite umwanya wo kuduha ya emotional affection sibyo icya guidance na ya guidance kubera ko icyambere wasanga nk'ababyeyi ubwabo bashyamiranye icya kabiri ugasanga bon muri uko gushyamirana buri mubyeyi arashaka kumvisha umwana ko ari we mwiza sibyo noe ababyeyi barakurwaniraho buri wese ashaka kukwereka side mbi ya mugenzi we deja biragoye kwa aho hantu umwe muri abo bantu yakubera guide sibyo reka noneho mvuge ku bataragize amahirwe yo kugira ababyeyi kubera ibibazo bitandukanye byawe mu gihugu cyacu genocide yakorewe abatutsi hari abakuze birera noneho abo ngabo se ababyeyi barababera aba guide gute noneho reka tuvuge na niyo miryango itarabanye mu mahoro noneho reka tuvuge wenda niyari ibanye neza ariko turebe umuco wacu harimo ikintu cyo kuba banyamwigendaho cyakintu cyo kuvuga ngo umuntu ntago avuga akamuri ku mutima sibyo no kwimena inda n'ibindi bintu nk'ibyo ugasanga ababyeyi bahugiye mu gushaka imibereho ari nacyo kibazo n'uyu munsi kiriho urasanga ababyeyi bombi barakora bakora utuzi dutandukanye hanyuma muri uko gukora harimo abava mu kazi bahitira mu ishuri kandi tukigera mu mipira sibyo abadahitiye mu ishuri barahitira mu icupa cyangwa mu mipira nk'uko waro bivuze hari ibigare abatari kwiga n'abadahitiye mu mipira nibyo barahitira mu birori cyane cyane ndabigitsina gore usanga bagira udukundi n'ibirori bitajya bishira za bridal showers ngizo za birthday parties ngizo you know turori twinshi so, ugasanga igihe umuntu agera mu rugo abana baryamye akabyuka bagiye ku ishuri cyangwa se bakabyukira rimwe buri wese yirukanka weekend ni amakwe nimba atari amakwe ni amarepetition bari mu madini amakorari sibyo bagiye mu murimo w'Imana noneho ugasanga weekend nayirangiye abantu batarigeze baba mu rugo so urumva se umubyeyi azaba mu mentor ryari ngiye nicyo kibazo kinini umwana arakuze rero afite ari muri bwa buzima bwo guhuzagurika ageze muri ya myaka 20 ageze muri ya myaka 20 noneho yo kuba free na independent noneho sasa iyo wenda udutsure ducyabyeyi bamushyizeho dutumye arenga imyaka ya adolescence ageze muri young adult age cyangwa se ya myaka umuntu abahindutse umuntu mukuru na leta yemera ko yakwishakira akazi yifite iranga muntu ye ni wa muntu ushobora no kuva mu rugo akajya kwibana muri ghetto aha ikibage kurikeho rero niki nihuzagurika ryenyewe aho rero nicyo gihe noneho umuntu akeneye umumenta kuko cyagitsura ababyeyi badafite kugushyiraho byibura ugendanye n'umumenta hari urugwego rwo kubwizanya ukuri mushobora kugeraho utabwiza ababyeyi bawe ukuri yego ndaguha urugero hari igihe umuntu umumenta aragashaka no kuba ari n'umuntu muturanye hari igihe umuntu ashaka kureba akabona uri umuhungu mwiza cyangwa se umukobwa mwiza ariko yareba imigendere yawe yareba ghetto yawe abinjira n'abasohoka akaba yagushyira ku ruhande uwo ni infra pe ariko na ubwawe ushobora kureba umuntu ukavuga uti uyu muntu aba bantu mbona babaho ubuzima umuntu agize umuryango
yakwifuza kuba nkabo ni icyitegererezo reka abantu mbagira inshuti noneho nge nganira nabo bambwira uko ubundi nakabaye ntwara ubuzima bwanjye mu by'ukuri umuntu ugeze ku myaka 20 kuzamura reka mbabwize ukuri ntaciye ku ruhande mbere yuko utekereza gushaka amafaranga cyangwa gushaka urugo n'ibindi shaka umuntu ugira nk'umutoza wawe ugufata ukuboko akakwigisha uko ubuzima bumeze ndakubwiza ukuri ko abantu bakuze abantu bubatse banyuze muri byinshi ibyo urimo uranyuramo babinyuzemo inshuro zirenga 5 yego bamwe babinyuzemo neza barabirenga abandi babinyuzemo ari gatebe gatoki umva ni ishyamba ry'ishyamba ry'inzitane sibyo ari gatebe gatoki rero reka wenda nkoreshe uyu ntago ari umugani ni ijambo Jack Ma yigeze kuvuga aravuga ngo umunyabwenge nukoresha experience z'abandi yego kugira ngo we yirinde ibyabo bantu banyuzemo bikabatwara amafaranga menshi bakabikomerekeramo nuwigira kuri experience zabo kugira ngo bimurinde ko we azatakaza amafaranga menshi cyangwa se azagenda agakora amakosa asa nayo babandi bagize gute bakoze uwo ni we munyabwenge ubwo rero impamvu yo kugira umumenta no kugira umuntu ukuze ukuruta ufite ahantu ageze no kugira ngo wigire ku makosa ye kuko nuyegera abantu bakuru kabereka ko ushaka kubigiraho bazagufungurira ubuzima bwabo batanabwira abandi bantu icyo gihe rero nabo bikwiye kugufasha gutinyuka ugafungura ubuzima bwawe kuko kugira umumenti icyo bimaze bituma ufungura nabyita file ziri detise simbizi ariko byatuma ufungura bya byumba byawe byibanga ukabamenera amabanga yawe mabi kugira ngo babashe kukuyobora amabanga mabi mvuga nimba uri mu buzima bw'ibiyobyabwenge ariko rwihishwa cyangwa se uri mu buzima wenda bwo kuryana bidafite umurongo ubwo urubyiruko barumva icyo nshatse kuvuga kandi ibyo bintu nabyo bishobora kugutera izindi ngaruka z'uko ushobora kuba umubyeyi imburagihe bigatuma ubuzima bwawe busubira inyuma kuko aho wakabaye uri kwiteza imbere uzaba uri gukoresha izo mbaraga kugira ngo uhishe amakosa yawe cyangwa se unakwepe yuko wabaye umupapa imburagihe cyangwa se urimo urashaka kukuramo inda imburagihe you know so usange umwanya wagakoresheje uri kwiteza imbere urimo urawukoresha ushaka guhisha no gutwikira amakosa wakoze kandi amwe ntanahishika rero umumaro w'umumenta ni ukukubwiza ukuri akakubwira ati rero nimba ushaka mu by'ukuri ko ibi bintu bigenda gutya ABCD shyira ibi bintu ku ruhande kuri ibintu mu buzima bwawe ndakubwiza ukuri ngiye ku bwanjye mbona umumenta ikintu amaze aruta ntagaruta umubyeyi ahubwo iyo ugize umumenta ubasha kumubwira ya mabanga wibitsemo rimwe na rimwe agutera ubwoba akanaguhamura sibyo utanazi nuko wakabigenzemo utakabwiye umubyeyi utagatinyutse kubwira umubyeyi iyo utinyutse ukabibwira umumenta we noneho abasha kuguha umurongo noneho kandi ukanaruhuka mu mutima kuko usanga ibintu bitwica cyane ni ibintu twibitsemo tudashobora gusohora ariko iyo ubonye ubisohorera ubonye ubibwira umutima uraruhuka kandi noneho ukanabona n'umucyo imbere yawe muri rusange ni uko mbibona ni njyewe Coach Grant hamwe na Coach Dieudonne ndizera yuko mufitiye umwanya rwose kugira ngo tuganire kuri iki kintu ibi bintu rero tuba tubabwira natwe ubwacu iyo tumaze gufata akaruhuko tubiganira tukababwira tuti ibi bintu tuba tuvugana natwe tubibona dukiri batoya ntabwo tuba tukiri muri iyi mivurungu itanu muri iri Butterfield nk'uko tumaze kuyikina kuko usanga yuko burya kutamenya you know ni igihombo kutamenya ni igihombo natwe rwose ibi bintu tuvuge tubimenya tukajya kuba twaragize you know ubushobozi bwiza buruta aho turi hari umuntu urimo kutwumva none ahangaha akavuga ati abantu ibintu barimo kuvuga nibyo ariko se ni hehe nahera reka duhere ku kintu kijyanye n'umuntu muri kano kanya
utarigeze nawe agira wa mujyanama se cyangwa se wa momenta yahera he nonanga urakoze cyane Grant aho wahera mbere na mbere naho reka mvuge ngo naho babaye cyane aho babaye cyane ni umunsi uyu mwanya wa none aha hari umwana wo mu myaka 20 udafite ikibazo wenda cyo kwinjira mu nkundo cyane cyase ibintu bya relationship cyane ariko ubuzima n'imibereho wenda nibyo biri kumukaranga harundi wenda muri iyo myaka nubundi ariko ni ibintu by'amarangamutima ari byo biri kumuganza cyane wareba inshuti uri muragira ukabona hantu ziri kukwerekeza ugiyeyo cyane ushobora kwinjira mu nshingano z'aba papa n'aba mama ukiri muto utari ready ni iki wumva kibangamiye ubuzima bwawe cyane umva ukeneyeho guidance cyane cyangwa ukeneyeho ubujyanama no guhabwa umurongo cyane ku buryo uramutse ubonye umuntu ugufasha muri iyo nzira urimo byakugirira umumaro duheraho ngaho kuko ntabwo abo bantu babiri ntibafite needs zimwe ntabwo bafite ibyifuzo bimwe ariko buri wese icyo afite kiramubangamiye rero aho niho twahera nihe hubangamiwe niho cyane ukeneye kwitaho mu gushaka umujyanama cyangwa se umuntu ugufata ukuboko umuntu ugira icyitegererezo umuntu wagufasha gushyira ubuzima bwawe ku murongo rero muri uwo mujyo n'ubundi kwibaza ngo wahera he cyangwa se wamubona ute nk'uko nari maze kubivuga nimba ari mu bijyanye no kwiteza imbere urugero nimba warize amashanyarazi ariko ukaba ukunda gushushanya wakabaye umenya abashushanyi bakomeye wakwigiraho cyangwa se wakwifuza kuba munsi y'ukuboko kwabo ngo bakuyobore inzira kuko nimba ari ikintu gikomeye muri ubu buzima nabonye ushobora gukora ibintu ukabona amafaranga ukabaho ariko ibyo bintu ntibikuzanire umunezero ntibitume ugira ibyishimo icyo twita fulfillment mu rurimi rw'icyongereza ntubunyuzwe ntubeho unyuzwe igihe cyose rero ukora akazi nubwo wabona amafaranga menshi ariko ukumva ntunyuzwe nujya no kureba uzasanga icyo gihe aricyo gihe uhora uvunitse cyane hari ubwo ndimo ndavuga bafite byibura n'akazi bafite ibyo bize byibura banabonye utwo batangira gukora ariko uyu munsi none hari abantu benshi bize ariko badafite akazi noneho ugasanga ntibanashaka no gushaka akazi k'ibyo bize kuko bize ibintu badakunda byibura wakabaye ureba umuntu uri muri field wowe wibonamo uri muri kariyeri wibonamo cyane ukamugana udashaka kugira ngo aguhe akazi ahubwo aguhe room aguhe umwanya byibura yakumenyereza mu kari ugeze kubivugaho ukagenda uri nk'umumenti cyangwa umutrainee sibyo ukagenda uri umuntu ushaka kumwigiraho ndakubwiza ukuri ko hanze hano wegera umuntu ntugende umusaba akazi ukagenda umusaba yuko yaguha umwanya ukaba nk'umuyedewe atakwishyura gusa kugira ngo mwigireho ibyo bintu azabikunda bizanatuma n'icyo wumushakaho akiguha yihuta kubera ko wamweretse ko ufite umutima ufunguye ushaka kwiga njye iyo experience ndayifite ndayizi icyo ni kimwe ubwo mpise ntanga umurongo ku bantu bavuga ko badafite akazi babuze akazi bamaze igihe bararangije kwiga ariko bakaba badafite akazi badafite icyo gukora bari aho bari gupfa ubusa mwebwe mwishaka kugenda nk'abantu bazi kandi nibwo ukirangiza iyo umuntu akirangiza kwiga aba afite inyuguti sibyo aba afite inyuguti ariko nta n'ubwo abazi n'ibyo yize ubwabyo ntago abazi uko bikorwa emera ugenda udashaka akazi ugenda ushaka apprenticeship ushaka kwigishwa ndakubwiza ukuri ko abantu babona ufite umutima udahariye amafaranga uhahariye kumenya uko ibintu bikorwa bazabikwigisha kandi nibamara kubikwigisha bazanakugumana ukore iryo ni ibanga mbibi bazabigerageza muzanshima nyuma hanyuma no ku bijyanye na relationship ndabwiza ukuri ko amakosa akorwa mu busore
abantu bayicuza byiburi bamaze gushaka ni uzasanga kenshi iyo umuntu amaze gushaka aribwo yicuza ibintu yakoze mu musore none hari nabandi birangira amakosa bakoze abazinuye reka mbyite gutyo abazinuye umutima bigatuma noneho nibyo gushaka cyane ibyo kugira umuryango cyangwa se no kongera kwinjira muri relationship babifashe nk'ibintu bibi sibyo uzumva cyane higeze kujya haduka amasiloga abakobwa bavuga ngo men are trash men are trash kubera ko wowe wakundanye n'umuntu cyangwa se wabanyeho n'umuntu mu rukundo narwo ruhuzaguritse rudafite umurongo rudafite icyerekezo utazi icyo ushaka utazi icyo ashaka hanyuma akagukina yamara kugukina mu buryo umwe cyangwa ubundi akabaza amarangamutima bigatuma uvuga ngo men are trash abagabo ni umwanda gutese ubwo se bivuze ko n'uzashaka ari umwanda bivuze ko n'abasaza ba ari umwanda n'ababyeyi you know so hari uburyo nyine abantu bakomereka ibintu byose bagahita babifata bakabishyira mu gatebo kamwe bakajugunya ariko mu by'ukuri ntabwo nubwo wakomerekeye aha ngaha abantu bose ari babi rero birashoboka ko ushobora kubona umuryango mwiza nureba umuryango mwiza aho dutuye abo tugendana nabo aho dusengana nabo dushobora kubona cyangwa se abo dukorana nabo abafite aho bakora ntabwo ushobora kubura abantu uvuga uti uyu muntu ni inyangamugayo reka mugane muganirize mubwire ko nshaka kumwigiraho yego icyo gihe ugannye umuntu ukamwereka ikibazo ufite ukamwereka ibintu biri kukugora mu mahitamo mu migendere yawe ya gisore wenda se abari kukujyana mu nzira ubona atari nziza cyangwa se n'ibintu bikuryoheye runaka uri kubona ariko ukumva birahabana n'umutima wawe umusobanuze ndakubwiza ukuri ko umuntu wese iyo abonye umuntu umwereka ko amuciriye bugufi kandi ashaka kumwigiraho ndakubwiza ukuri ko atajya muburira umwanya bishobora kudahita bikunda ariko iyo utitirije birakunda muri ubwo buryo rero ushobora gufata uwo muntu ukamumenera umutima ukamwereka ko ushaka kumwereka nimba navango ni idonido ushaka kumwereka nyine inguni zose z'ubuzima bwawe kugira ngo agufashe kubona umucyo mu nzira uri kunyuramo nk'uko nabivuze rero biterwa n'aho umuntu ababaye cyane niho akwiye guhera ashaka umumenta kandi uburyo bwo kumubona burashoboka none se Dieudonne urakoze cyane kuba uduhaye ubwo bumenyi buriya ubuzima tubugiramo ibice bibiri hari personal life hakaba na professional life yego ubona ahantu dukeneye abajyanama cyane ari he muri ibyo bintu bibiri aho dukeneye cyane abajyanama cyane kurusha ahandi ni muri personal life. Impamvu mbivuze ni uko usanga twebwe abantu benshi twigishwa amashuri tukajya no mu kazi ugasanga niho turimo turatsinda cyane. Nk'ubu dufite umuntu muri kano kanya ushobora kuba arimo arabona promotion cyangwa se arimo gukora neza mu kazi ariko mu buzima bwe yumva harimo icyo kubera iki muri kazi ho baba bafite structure baba bafite nyine baba mentana gusobanuriye n'abandi bose ariko se niyo mpamvu nari nkubaje icyo kibazo wumva dukeneye abajyanama mu bijyanye na personal life ariyo private life cyangwa se mu bijyanye na professional life njye mbona cyane cyane ari muri personal life kuko niho usanga ibyuho byaho bigenda bigaba amashami yego kandi ubashe kugira umuntu usobanutse cyangwa se umuntu w'icyitegererezo mu buzima busanzwe icyo gihe ubuzima bwawe buzajya ku murongo kuko nk'uko ubivuze mu kazi ho haba hari ama structure kandi ikindi ku excelling bijyana n'uko ukurikiza ya mabwiriza y'akazi yego sibyo kindi haba hari ibigo biba bitanga n'amahugurwa muri domaine ukoramo ku buryo nyine murongo n'uyu nguyu ariko ubuzima busanzwe usanga buri interconnected ntabwo ubuzima busanzwe nta n'ahantu buhuriye na kariyeri impamvu mbikubwira ni iyihe
twagiye tubona abantu baba docteur abantu bakomeye cyane mu buzima busanzwe ashobora guteshwa kuzo ni chupa chupa ubwo ndavuga wenda inzoga hari abandi bagiye bateshwe ikuzo wenda nakaboko karekare ugasanga umuntu ni umudeje wa bank ariko ashobora no kwibiyo bank akoramo oh, wow. sibyo ugasanga umuntu no umuntu uvuga abantu bagakangarana ashobora kuvuga mu nama mpuzamahanga rwose ashobora no kubasha gupitchinga ma project akabona financement ariko umuntu akaba ashobora no guscaminga abantu nyine ni byawe ndiby'uburiganya yego agakubita nk'ibihumbi ijana by'idolari zo ni miliyoni zirenga ijana na mirongo itatu cyangwa mirongo ine z'amafaranga y'u Rwanda akayanyereza ntumenya aci so icyo ndi kubivugira nuko professional life iyo y'ubuzima bwawe busanzwe burimo ibyuho burimo umwijima byanze bikunze n'ubundi na ya professional life yawe izariduka sibyo izariduka umuntu aba yarakwamye mu kazi nta promotion abona amazemo imyaka 20 akora ibintu bimwe yewe na promotion yaba zibona ariko icyo ndi gushaka kuvuga nuko ubuzima busanzwe bujyana n'imico n'ingeso sibyo bukajyana imico ingeso kamere n'ibindi bintu nk'ibyo ibyo rero byose nibyo bitubumba bikatugira aho turi bo ibyo rero bishobora kugira ingaruka kuri professional life yacu ndetse no mu buzima busanzwe muri social life tubanamo n'abandi niho ushobora gusanga umuntu yexcellinga mu kazi ariko mu buryo busanzwe imibanire n'abandi bakozi bagenzi be ugasanga ni umuntu ugoye kubana nawe sibyo cyase ni umuntu uteranya abantu n'abandi impamvu rero dukeneye abamenta mu buzima busanzwe nuko ni umuntu ushobora kudufasha gushyira ubuzima bwacu ku murongo mu byerekezo by'ibanze bishobora gutuma ubuzima bwacu yaba ubusanzwe n'uburi professional bwose bujya ku murongo kandi ukaba balance ntihagire igipfa uyu munsi cyane cyane turimo turaganira kuri topic y'uvuga ati se abantu twaba dukeneye abajyanama turi kumwe rero na Dieudonné nk'ibisanzwe you know ni umusango hano arimo kugenda tuganiriza kuri icyo kintu so nagira ngo rero niba rizi Dieudonné no mu kanya rero turagira ngo tuze gufungura umurongo noneho natwe tuganire namwe batwumva kuba bishoboye ndaza ndabaha nimero mu kanya Dieudonné hari abantu rero bitewe n'ukuntu tuba twarakuze bagira ibanga badashaka gutanga ubuzima bwabo cyangwa se ngo abantu bamenye ubuzima bwabo cyangwa se imibereho yabo bitewe n'impamvu imwe cyangwa ebyiri either ashobora kuba yarakuza ababyeyi bamutanga hirya no hino inshuti baganira akababwira uko ameze zikagenda zimuvuga hirya no hino zimutaranga usigaye ubibona kuri za social media ubu ngubu social media isigaye yaratanze ubuzima bw'abantu n'ibyo yariye n'ibyo yakoze iki ugasanga rero abantu nanone nyine iyo tubabwiye ku kintu kijyanye na mentorship aravuga ati se uyu muntu ngenda ajya kumubwira ibyanjye gute ntazamvamo ni iki kintu wabwira abantu kugira ngo bajye kubona wa muntu w'umunyakuri kandi uzaba ari umumenta urakoze cyane duhereye mu muco wacu usanzwe ntekereza ko izo mpungenge zifite ishingiro no mu migani ya kinyarwanda nyine hagenda habamo imigani myinshi igaragaza ko ngo akarenze umunwa karushye hamagara harimo kutimena inda cyane ariko nanone nk'uko tubizi mu muco nyarwanda hari abantu b'intangarugero b'inyangamugayo baba bari muri community nibwo buryo bworoshye bwa mbere ushobora kubona amawamenta iyo witegereje umuntu itindanye n'umuntu iyo ureba umuntu kenshi iyo mwumva avuga iyo ureba imibanire ye n'abandi ushobora kumenya ko uyu muntu ari umwizerwa ari inyangamugayo uyu muntu ari imfura reka tuvuge ku bupfura uyu muntu ari imfura rero nubona wa muntu abantu benshi bisangamo kandi ukabona rwose abagirira umumaro
biba bivuze ko umuntu ashobora kuba yaba umumenta mwiza kuko ntago dukwiye gutakariza community tubamo ikizere kuko byanze bikunze habamo abantu b'inyangamugayo. Rekana navuge wenda no mu buryo busanzwe singombwa ngo umuntu umwe mufite icyo mupfana ushobora kuba ari aho utuye ukitegereza abantu bahaba ukabonamo abantu b'imfura rwose ukwiye kubagana byaba byiza. Hanyuma rero ubundi buryo bwa kabiri ushobora kumenyamo abantu bashobora kubera abamenta ni ukureba abantu bari muri domaine runaka nk'uko nabivuze ushaka kugiramo imbaraga cyangwa ushaka kongeramo nimba ndi bubyita umuvuduko simbiza ariko nyine ushaka kwitezamo imbere. Reka turebe ahantu abantu bakorera, turebe ahantu abantu basengera, turebe ahantu abantu bigira, turebe. Nujya kwitegereza urasanga mu bantu mukorana harimo umuntu ubona muri bwa buzima rusange afite uburyo ki ari icyitegererezo kurusha abandi bantu mukorana muri area runaka ushaka nawe kugrowingamo cyangwa ushaka gukuramo. Biroroshye gutera intambwe ugasaba wa muntu ko muganira, nimba ari wo mukorana, nimba ari wo musengana, nimba ari wo muhurira mu kintu runaka mukagirana ikiganiro cyihariye ukamubwira icyo umushakaho. Byanze bikunze muri komunote zacu harimo abantu b'inyangamugayo niho hantu hambere. Hanyuma ha kabiri rero ni ukureba abantu bari professional muri izo domain. Urugero ni mu bintu bya relationship ushobora kureba ukabona muri komunote ntago bikorohewe wenda ufite nizo mpungenge zo kumena ibanga n'iki. Ariko kugera ubu abantu bakurikira amaradiyo, bakurikira za social media, bakurikira za YouTube, bakurikira nyine nk'uko turi ku ikoranabuhanga bari kuri murandasi bareba ibintu bitandukanye bafite uburyo bwinshi babona ama mentors. Nureba abantu bahora bakora ibi biganiro kuki utatera intambwe ngo bagane ubereke ko ushaka ko bakubera ama mentors? Urwo ni urugero ntanze. Hari n'uburyo ushaka kugira umumenta karanigeze kubivugaho wenda n'umuntu utazagira wa akise yo kuba mwabonana mu buzima rusange cyangwa se mu buzima bwa buri munsi ariko ugafata umwanya wo kwigira ku bikorwa umuntu akora. Ndaguha urugero, nitureba muri iki gihugu cyacu mu bantu bake dushobora kuvuga, wenda twavuga nk'abapasiteri bavuga cyane ku bintu by'umuryango, ibintu bijyanye n'ubuzima bw'umuryango, urugo, urushako n'iki. Muri bake dushobora kuvuga dushaka kureba wenda nka pasteur nka Canon Rutayisire no umuntu abantu benshi bafata nk'icyitegererezo, kandi abantu bose bamufata nk'icyitegererezo ntabwo baziranye na personal note, sibyo? Ariko bitewe n'ubuzima abaho, bitewe n'ibyo aganira, bitewe n'ibyo agiramo abantu inama, ubona buri wese yamwigiraho ikintu kimwe cyangwa ikindi. Ushobora kumwigiraho ibi professional, ushobora no kumwigiraho ibijyanye n'umuryango ukavuga uti nimba uyu muntu ashobora kubishobora nanjye nabishobora. Usanga rero witegereje neza urasanga kuri social media n'uyu mwanya wa none turi kuvugana hari abantu bahora bavuga ku bintu runaka, hari abantu ubona ko ibyo bintu babimetrize. Ushobora kubagana ariko niyo utanabagana ushobora guhora ureba umurimo bakora. Uburyo bwa gatatu, ushobora kwihugura binyuze kuri internet ukavuga uti nabonye umwanditsi runaka cyangwa se umuntu utanga ibiganiro kuri televiziyo, kuri YouTube runaka avuga kuri iki kintu. Reka ngo urugero, njye kugira ngo mbashe kubabarira nabyigiye kuri Joyce Meyer. Sibyo? Joyce Meyer ni umuntu abatamuzi, ni umunyamerika w'umudamu wabayeho ubuzima se amumenasa cyangwa se anamufata ku ngufu, kandi nyina hari abizi nyina ariko ntacyo yabikoraho bitewe n'ukuntu umuryango wabo wari uteye n'ibibazo byari biri mu muryango. Se yamufataga ku ngufu kandi nyina akaba atamurengera kandi ari umwana w'umukobwa, se wamwibyariye amusambanye.
So urumva byamuteye bikomere mu bwana bwe kugera ubwo yaje kuva mu rugo navuga ko yashatse asa nuhunze ubwo buzima bwo mu rugo. Umugabo wa mbere babanye nawe yari umusinzi. Nawe baje kunaniranwa baratandukana. Yari afite ibikomere yazanye none asanze n'umugabo w'umusinzi uhora nawe amumenasa, uhora amugirira nabi bituma nawe amuta aragenda. Nyuma rero yaje guhura n'undi mugabo witwa Dave. Uwo niwe babanye, noneho babanye nawe imyaka 12 nimba atari 13 ya mbere y'urushako rwabo yaragoranye cyane. Kuko Dave yari umunyamahoro, yari umuntu wawe w'ubuzima bw'amahoro, amushaka amukunze, anamugiriye impuhwe kubera ibyo bibazo yahuye nabyo. Ariko Joyce Meyer kubera za ntambara zose yakuriyemo kuva mu bwana no mu rushako rwa mbere agahora asa n'uhanganye na Dave. Ku buryo n'urukundo Dave yamukundaga atabashaka kurwakira. Noneho rero biza kurangira gute igihe yaje kwemera kubabarira se wamubyaye, aho yabonye imbaraga zo kubabarira se niho ubuzima bwe bwahindutse, atangira no kuba umuntu wigisha abandi kubabarira, abo muvuga butumwa mpuzamahanga. Ntago avuga kubabarira gusa, ariko niho ubutumwa bwe bwatangiriye. So aho rero natangiriye gukurikirana amakuru ye no kumenya ko uwo muntu yabashije kubabarira se, nanjye niho nize uko nababarira data wambyaye, kubera ko nanjye nawe mfite ibindi bintu dupfa wenda atari byo kiganiro cy'uyu munsi. Ariko icyo nashaka kuvuga, nafashe umwanya nkurikira videwo ze, nkurikira nshaka ibitabo yanditse. Yanditse ibitabo byinshi cyane birarenga 100. Ariko mu bitabo birenga 100 yanditse, byibura ibitabo 20 muri ibyo ngibyo cya 30 ndabitunze kandi narabisomye. Bivuze ko ibyo bintu byahinduye ubuzima bwanjye, bimpa imbaraga zo kumva nanjye mbabariye ndahinduka muri icyo gisata. Joyce Meyer ntago twigeze duhura, n'igihe yazaga mu Rwanda nari ntaragera ku myaka nshobora gutera intambwe nkajya aho ari, niyo nari kuhajya nari kugenda nk'umufana situbonana amaso ku maso. Ariko nk'icyo kintu Joyce Meyer yarampinduye. Mfite n'abandi bantu ngenda mfataho ibyitegererezo, nkafata amavideo yabo nkayakurikira, nkafata ibitabo banditse nkabigura nkabisoma. Kuri ubu ngubu ushobora no kubona igitabo ukagisoma muri telefone atari ngombwa ko wakiguza, ibitabo birahenda. Ariko icyo nshaka kuvuga ni uko abantu bakwiye gutinyuka bagashaka abantu babera icyitegererezo binyuze no mu gusoma. Sibyo, binyuze no mu gusoma. Ugashaka abantu runaka bakoze ku kintu runaka ubona kikugora kikunanira, wowe ugashaka ibyo bitabo ukabisoma, ugashaka ama video abivugaho ukayareba, muri ubwo buryo ukigira kuri abo bantu kandi ugafata umwanzuro ubuzima bwawe ugahinduka. Ndumva ibyo ngibyo byibura ari iby'ibanze twaba tuvuze nonaha. Wenda mu bibazo bari buze kubaza cyangwa se n'uwagira ikindi gitekerezo cyangwa kibazo ashaka kubaza, twaza kubivugaho birenzeho. 98 n'ibice 7 Isibo FM, urakoze cyane Dieudonné. Turacyari kumwe rero mu kiganiro Love and Life. Murumva yuko dufite topic nziza cyane yo kugira abajyanama mu buzima cyangwa se personal life na professional life. Ndizera yuko turimo turagenda rwose tugira ibihe byiza. Aka kanya rero tugiye gufungura umurongo ku bakiri maso, ku bashaka kutubaza ibibazo, ku bashaka kutwunganira cyangwa se bakatubwira nabo icyo abajyanama cyangwa aba mentors babamariye. Uyu ni wo mwanya mwaduhamagara rero kuri 0788 2034 93. Reka nyisubiremo, wahamagara Radio Isibo kuri 0788 2034 93. Ndizera yuko muyumvishe. So rero mukanya turagaruka, turimo turaganira ku bintu bijyanye n'iki, bijyanye n'ukuntu umuntu ari we wese ashobora kuba umumenta w'uwo yaba avukana nawe cyangwa se undi muntu wese baba babonana. Ikiganiro cyane tuba twazikurikije gatanu ku kandi kabisa. Murakoze cyane rwose Manu. Abasaza gusa ikintu nagira abapampe, inama nagira abapampe, gushaka ukiri muto ya nta peso ufite rwose babireka kabisa. Gushaka ukiri muto nta peso,
None se warashatse? Ngiye narashatse. Eh, wari ufite peso? Gufi cyiza nubwo mfite amafaranga, naho ubundi ntayo mfite. Eh. Baraburiza kabisa. None se uburyo wabonyemo n'uko washatse, wari ufite abantu uri ureberaho cyangwa byari hasi hejuru? Njye nagombaga kurebera kuri garafu rero. Ukuntu yabigendaga nanjye nkavuga ati nzamwigana. Ni byiza cyane. So wagira abapampe rero kugira abantu bareberaho umomenta, ubuse bwo uracyamufite ra? Turi kumwe n'umudamu wanjye tumeranye neza. Inabonagira abapampe mu kujya bareba bagenzi babo uko babigenza. None se ko twavugaga ko mugenzi wawe burya ari igihe usanga mufite experience zingana, kandi burya umujyanama ni umuntu uba warabonye ejo hashize hawe, mbivuze neza ra, cyangwa ejo hawe hazaza, kuri wowe urumva umuntu mugendana, umuntu mubana yakugira inama kuruta wa muntu w'umusaza umwe warabonye amezi cyangwa izuba imyaka 15 ibintu ushaka kujyamo yarabigezemo? Tuvuga nk'ikintu cy'ipeso, sibyo? Hari abantu benshi zibarifite kabisa barigezemo, batangire ku ikarito ariko ubu ngubu bakaba bafite inganda, ari abantu bakomeye cyane. Hakaba n'undi nawe ukiri ku ikarito. Urumva umuntu uzakugira inama ari nde muri abo bose? Umuntu wakugira inama ni umusaza warabanje kugeramo mbere ya mwese. Aha. So rero nawe nibyo twakubazaga, urumva muri kano kanya mu buzima ugezemo, waba ufite umomenti urimo uragenda na madamu wawe urimo uragenda abafasha mu gihe kiri imbere? Ndamufite ugenda fasha andi anyereka inzira twajya ducumo, ambwira ukuntu byajya bigenda kabisa. Safi sana, urakoze cyane Manuda. Abantu banga mu gatsata rwose badusuhurize cyane, twizere ko tuzajya tubana. Murakoze cyane, gusa bakaririmbo nabasohoka mwavuga kugiramo. Yaba we, iminota se kuri miragenda, wenda tuzagakenera ubutaha wambwira nta kibazo. Mukagasigamo nari mugi. Kwa Birema ka Kenya neri nimba mukaba. Uri muri daire my friend. Yemba gakunda cyane kabisa. Oh, safi sana. Kara nade dukara kabyinya cyane mu gihe cyashize. Uri umuntu w'umutara, mukomereza udusurize na madam. Sawa. Safi. Dieudonné. Ko numva ibintu biri muri dilemma. Right, so turimo turasoza rero, ndizera yuko abantu bose badukurikiye hari ikintu kimwe cyangwa bibiri barimo kwiga. Nanjye ubwanjye iyo ndahangaha dufite batumirwa hari ibintu byinshi umuntu agenda yiga ku kintu kijyanye na mentorship. Rwose abantu turayikeneye cyane cyane, kuko nanjye njya mbibabwira iyo mba narayimenye nkiri mutoya, ubu najya kuba nanjye naragiye muri retirement. Hari undi muntu dufite? Isibo FM, alo? Alo? Oui. Mwiriwe, mwitwa bande, muherereye hehe? Nitwa Samantha, muherereye Kicukiro Kagarama. Abantu ba Kicukiro Kagarama turabasuhuje. Umeze ute? Ameze neza, nabi kabisa. Hari igitekerezo nashakaga gutanga. Go ahead please. Kuri abo bantu b'abamenta barakenewe pe. So urumva umeze nk'umuntu w'umujene, wowe uramufite se? Njye nawe ngira, kubera ko nanjye hari byinshi ndi gucamo kandi ngicamo. Kubera ko ubwo nari mfite imyaka 17 yego nigeze guhabwa ubuzima. Oh man, bigera naho niyahura. Oh wow. So nyine bitewe n'inshuti zindi hafi ngenda mbegera tukaganira, gusa nyine ibibazo byanjye, gusa icyo nagira abantu inama ni uko nanjye hano hantu hari ikintu makuye kandi nanjye umumenta kabisa nditegura kumushaka. Kubera ko ibibazo nari mfite sinari nzi ko wenda hariho nabibwira ngo abyumve, kandi izo ngaruka zose hari n'igihe biterwa n'ababyeyi. Ubwo ababyeyi banjye batandukanaga numvaga ari ikintu njyewe ubwanjye kitambaho, ariko
mwafashije pe. Yeah. Urakoze cyane rwose Didone hari ikintu wamubwira. Yeah, urakoze cyane mushuti wacu. Ikitekerezo uvuze ko ugize cyo gushaka mentor ni cyiza. Na twatanze uburyo butandukanye no mu mentor yabaraho tuye yabaraho muziranye wabona wagirira icyizere yabari no mu bandi bantu hakwigiraho kandi natwe turahari ushobora kutwandikira ushobora kudukurikira ku mbuga nkoranyambaraga zacu ushobora gukomeza gukurikira ibiganiro ariko ushobora no kudushaka mu buryo bwihariye umuntu akakubera umumenta turahari ntabwo turi abantu banga kubonana n'abantu kandi natwe twakwishimira ko ubuzima bwawe buhindutse kurushaho uze kuyandikira kuri 8207 uri kwandika 0 7 8 5 2 16 28 unyandikire nyuma ninza kuva muri studio ndabona ubutumwa bwawe. Okay, murakoze cyane. Very good. So kandi rwose ukomere urumva isi yaguhaye none chance yo kubaho ndizera yuko utagomba ku giving up ahubwo ndumva ko rwo bigitangira dede n'umuntu w'umutaramu cyane rwose muzagire umwanya muzabana sibyo. All right, so amasaha arimo aratujyana ndizera yuko twagize ibihe byiza Dieudonné wabwira abantu yo socials aho bashobora gukura ariko wenda mbere yuko dusezera ndabona hari undi muntu umwe kugira ngo tubabwire ijoro ryiza yagiye ndizera yuko rero nanone twa tumuhaye chance ndabona yagarutse isi bo FM alo nalo alright so ndabona uyu nguyu byanze Dieudonné yes waduha social zawe naho abantu bashobora gukura kuri social media nitwa Rwaburindi Dieudonné kuri Twitter nitwa Rwaburindi Dieudonné cyangwa se X yahoze ari Twitter hanyuma kuri Facebook na Instagram nitwa Dieudonné the guide kubera ko mu buzima busanzwe ndi umutwa guide tembereza abakerarugendo so nitwa Dieudonné akarongo gatambitse the guide. So ushaka niyo wajya muri Google kandikamo Rwaburindi Dieudonné wahita ubona izindi social media zanjye zose n'andi makuru yanjye wakanyandikira tukaganira abari ikibazo cyangwa igitekerezo cyangwa inyunganizi nkaziguha nta kibazo. Yeah, murakoze cyane rero ndabona hari umuntu umwe reka tumuhe chance. Isi wa FM alo? Alo. Oui. Mwitwa bande muherereye hehe? Byanze. Oh man. All right, so twari tugerageje kuguha amahirwe ndabona byanze ubwo ngo you try again next time kuwa mbere dutangira saa 4 kugera saa 5. Nge mwari muri kumwe na nitwa Coach Grant social zanje kuri X ni DJ Grant and then kuri Instagram ni Grant Norbert ndizera yuko tuzabona ikindi gihe. Mushobora no kudukurikira kuri social za Isibo mushobora kwandikamo Isibo mukatubona ahantu hariho hose kuri YouTube kuri Instagram no kuri X ndizera yuko tuzabona rero byari ibihe byiza kubagira mugire ubuzima bwiza mwitware neza mushake aba mentors natwe ubwacu rwose mu myaka yacu turacyabakeneye turanimo turanabashaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi yaba ari personal yaba ari professional lives mu buryo bumwe cyangwa ubundi turabakeneye cyane cyane ariko kubona bagomba kudufasha kugira ngo tugende mu buzima neza abatwigisha kugira ngo tuve mu bikomere abatwigisha kugira ngo dushake amafaranga abatwigisha kugira ngo tugire character nziza
abatwigije kugira ngo tugire kariyeri nziza mu buzima, amashuri tuzahitamo, akazi dushobora kuzakora n'ibindi byose. So ndizera yuko rero twagize ibiganiro byiza. I enjoy, thank you so much Dieudonné. Naho ubutaha turi kumwe, Imana ibarinde.